Ndabaramukije mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, kandi ndabifuriza gukomera muri iyi minsi tuhanganye n'icyorezo coronavirus n'ingaruka zacyo. Kandi muri iyi minsi, kuri uyu umunsi w'amashami, umunsi kandi utangira icyumweru cyera, aho dutekereza imibabaro Yesu yanyuzemo kugira ngo aducungure. Uyu munsi turaganira ku ijambo rivuga ngo guhuza umutima nk'ibanga ryo gusenga kugira umumaro. Nitwa Maurice Cleber Rukimbira, ndi umwe mu bapastori bakorera muri katedrali y'Ubutatu Bwera i Kibagabaga mu itorero Anglikani ry'u Rwanda, Diocese ya Gasabo. Reka dusenge. Uwiteka Mwimana, turi imbere yawe tugushima kuri Imana nziza, turagushima ko wongeye uyu munsi mu minsi yo kubaho kwacu. Turagushimira yuko uturarikiye kumva ijambo ryawe, turagushimira yuko udufitiye umugambi mwiza. Ngwino ubane na buri muntu wese wumva aya magambo, utwohereze Mwuka Wera amfashe kurisobanura kandi afashe n'abantu bumva kurisobanukirwa. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu. Amen. Ijambo ngiye kushingiraho cyane aya magambo navugaga yo kugira ubumwe, yo guhuza umutima, ndayashingira mu butumwa bwa Yesu Kristo bwanditswe na Matayo, igice cya 18 umurongo wa 19 no wa 20. Igice cya 18 umurongo wa 19 no wa 20 biradufasha kugira ngo twumve mu bihe Yesu yabwiye abigishwa be, biradufasha kumva icyo natwe dusabwa uyu munsi. Ndahera ku murongo wa 15 kugira ngo dushobore kusobanukirwa aho byari byatangiriye. Umutwe w'amagambo uravuga ngo uko itorero rikwiriye kugenza uwanze guhanwa cyangwa uwanze kwemera guhanwa cyangwa guhanurwa. Umurongo wa 15 handitse ngo mwene so nakugira nabi ugende umumenyesha icyaha cye mwiherereye, nakumvira uzaba ubonye mwene so, ariko natakumvira umuteze undi cyangwa babiri, ngo ijambo ryose rikomere mu kanwa k'abagabo babiri cyangwa batatu. Umurongo wa 17 kandi niyanga kumvira abo uzabibwira itorero, niyanga kuryumvira naryo, azakubeho nk'umupagani cyangwa umukoresha w'ikoro. Umurongo wa 18 handitse ngo ndababwira ukuri yuko ibyo muzahambira mu isi bizaba bihambiriwe mu ijuru, kandi ibyo muzahambura mu isi bizaba bihambuwe mu ijuru. Umurongo rero wa 19 niwo nshaka gutindaho, ahavuga ngo kandi ndababwira yuko ababiri muri mwe nibahuza umutima mu isi wo kugira icyo basaba cyose, bazagikorerwa na Data wo mu ijuru. Kuko aho babiri cyangwa batatu bateraniye mu izina ryanjye, nanjye mba ndi kumwe, ndi hagati yabo. Abantu bajya bongeraho ngo bateraniye hamwe, ntabwo njya mbibona kenshi, ariko ijambo ry'Imana ryo ratubwiye ngo ababiri muri mwe nibahuza umutima mu isi wo kugira icyo basaba cyose, bazagikorerwa na Data wa twese. Ngo kuko ababiri cyangwa batatu bateraniye hamwe, abateraniye aho babiri cyangwa batatu bateraniye, nanjye mba ndi hagati yabo. Nigeze kumva inkuru y'abadamu bagiye mu cyumba gusenga, hanyuma umwe arabaha icyifuzo ati munsengere kuko hari ikigeragezo gikomeye mfite nterwa n'umugabo ugiye gutuma ndimbuka. Ati kuva twaba bakire rwose yarahindutse, abangamira inzira yanjye ijya mu bwami bw'ijuru. Hanyuma bose barahumiriza batangira gusenga. None umwe arasenga ati Mana, niba wabishobora uyu muntu umuhombye akene ace bugufi akugarukire Mana. Undi ati arasenga ngo Imana ihe ubushobozi uriya mugore nawe akire abona amafaranga, ntakomeze kwishingikiriza ku mugabo we, umugabo we ace bugufi nawe abone ko umugore we afite ijambo. Undi ati nibiba ngombwa
mana umukureho ave mu buzima, maze umudamu agira umudendezo. Byaba byiza ko ajya mu bwami bwawe ari umupfakazi kurusha uko yabubura. Undi aravuga ati mana ahubwo niba na ngombwa banatandukana. Ubwo barasengera icyifuzo kimwe. Undi ati mwami uzacunga uyu mudamu ari mu mwuka ameze neza, noneho umuhitane yigire mu ijuru aho kuzaguma muri iyi si ageragezwa. Undi we asaba Imana gukomeza gukomanga ku mutima wa mugabo agakizwa agahinduka. Niyo ngo rero wasabye ngo uyu mugore agire imbaraga z'umwuka wera, agire impano z'umwuka wera, agire imbuto z'umwuka wera, abashe kwihangana maze amwerera imbuto ahari wa mugabo azahinduka. Urumva abo bantu bose barasengera icyifuzo kimwe ariko ntibahuje umutima. Ikintu nshaka guca umurongo ni ijambo ryitwa guhuza umutima, nk'uko ari ibanga ryo kugira isengesho rifite umumaro rigera ku cyo twashakaga. Hari ibintu bitatu njya numva biri ku mutima wanjye, ibyo nita ubutumwa Imana yampaye. Icya mbere ni ugutuma Imana ivugwa, imenyekana, ihabwa icyubahiro. Icya kabiri ni ukurangira abantu inzira y'agakiza, aho ibyiza biri, aho amahoro ari, aho amahoro abarizwa, aho ibyiringiro bikomoka, mu gakiza kabonerwa muri Kristo Yesu. Ariko icya gatatu ni ugubohora abo Satani atwaje igitugu. Turashaka kubohora abo Satani yagize imbata, gukuraho imirimo y'umwanzi, kurwanya Satani n'imigambi ye. Haramutse hari umuntu umbwiye ngo abatuma Imana ihimbazwa barahagije, hagarara, namubwira nti ndeka nkomeze kuko hari benshi batarakizwa. Ariko haramutse hari umbwiye ati bamaze gukizwa byarakemutse, namubwira nti nyemerera nkomeze mpangane na Satani kuko hari benshi abujije amahoro, abujije amahirwe, agitwaje igitugu, ateye amarira, ateye guhomba. Abantu benshi batindijwe no kujya impaka ngo mbese iyi ndwara ni ubutumwa, ni uburyo Imana ishaka kuvugana n'abantu bayo. Abakozi b'Imana benshi batanze ibisubizo, ariko nanjye reka mvuge nti nta gihe Imana itatuvugishije. Kuri WhatsApp nabonye uwitwa TD Jakes avuga ngo ntiyemeranya n'abashyira mu kanwa k'Imana ibyo bo bashaka kwivugira, ariko aravuga ati niba n'Imana itarimo kwiyigishiriza abantu, ariko iyi ndwara yo iratwigishije. Uyu munsi ndibanda cyane ku kintu gikenewe kugira ngo duhangane na Satani mu buryo bw'amasengesho, kugira ngo tugere ku gisubizo dushaka. Ijambo ry'Imana riravuga mu rwandiko rwanditswe na Yakobo igice cya 4 umurongo wa 3 ngo murasaba ntimuhabwe kuko musaba nabi, mushaka kubyayisha irari ryanyu ribi. Iri jambo rirakomeye. Ushobora no kuba ubu ngubu utangiye kuvuga ngo ngewe sinsenga nabi, ariko wasanga hari abandi basenga nabi. Kugira ngo ijambo ry'Imana ribivuge nuko hari abantu badasenga neza. Ariko tutagiye muri byinshi, kimwe mu bintu nabonye kibura nicyo ngicyo Yesu yise guhuza umutima muri Matayo igice cya 18 umurongo wa 19, aho yavuze ngo ababiri muri mwe nibahuza umutima mw'isi wo kugira icyo basabira cyose ngo bazagikorerwa na Data wa twese. Ababiri, yaravuze ngo ababiri kubera ko Imana ikunda ubumwe, ariko arangije aravuga ngo ababiri muri mwe. Bamwe bavuga ko yavugaga kubigishwa gusa, ariko ku murongo ukurikiraho arabisobanura ngo kuko aho babiri cyangwa batatu bari mu izina ryanjye. So ntabwo ari abigishwa gusa, ni aho babiri cyangwa batatu bari ariko mu izina ryanjye. Ndaza kubigarukaho. Muri mwe bivuze abantu b'umwihariko. Niba wumva uri mubo Yesu yabwiraga, iri jambo rirakureba. Niyo mpamvu mu nsanganyamatsiko y'iyi minsi dusenga nk'itorero duhuriye hamwe muri minsi 3 dusenga twiyiriza kuva ku itariki 4, 5 n'esheshatu. Mu nsanganyamatsiko cyangwa mu magambo tugenderaho harimo na kiriya gice cyo mu gitabo cya 2 cy'ibyo ku ngoma, igice cya 7 umurongo wa 14,
aho bavuga ngo abantu banjye bitiriwe izina ryanjye, noneho bagakurikiraho urutonde rw'ibyo bakwiriye gukora. Ariko ndavuga ku bantu bitiriwe izina ry'Imana. Hari ababyubahiriza bumviye iyi mpuruza, ariko wasanga hari n'abadahari, hari n'abadasenga, hari n'abatiyirije, hari abantu wenda bagira n'uwo mudendezo wo gukora uko bashaka, ariko icyangombwa ni uwo mwitozo wo guhuriza hamwe. Ngo nibahuza umutima mu isi wo kugira icyo basengera cyose. Guhuza umutima ni ikintu gikomeye, ku buryo Yesu yavuze ngo nibaramuka bahuje umutima ngo icyo bashaka bazagihabwa. Kugira ngo dusabe iki cyorezo gishire, dusabe ngo Imana itwumvire, igihagarike, ikize abarwayi, ikize abaganga, ikize abari mu nzego z'umutekano barimo kudushyira ku murongo kugira ngo ibarinde iki cyorezo gishire n'ingaruka zizagikurikira cyangwa twatangiye kubona, nuko dusabwa guhuza umutima. Hari abantu benshi kuri rya jambo rivuga ngo ababiri cyangwa batatu bari hamwe, abantu benshi barikoresha nabi, bagatekereza ko kuba muri hamwe gusa bihagije, ariko birasaba guhuza umutima. Mu masomo yiga ku mibanire y'abantu cyangwa imibereho y'abantu, sociology, cyangwa ku mitekerereze yabo, psychology, habaho ingingo ivuga ku cyo bita dynamisme de groupe, dynamique de groupe, cyangwa group dynamics. Habaho rero ubwoko butandukanye bw'amatsinda y'abantu bari hamwe. Bishobora kuba ari ukubera ko muri mu nshingano zimwe, cyangwa mu kazi kamwe, cyangwa mwagiye mufite intego imwe nayo ishobora kuba idahuye cyane, nk'abantu bari mu isoko baba bahujwe no guhaha, abari muri stade baba bahujwe no gufana no kureba, ariko bamwe baba bafana ikipe imwe, abandi bafana indi. Kuba bari ahantu hamwe ntabwo bivuze ngo iteka baba bari mu izina rya Yesu cyangwa bahuje umutima. Kuba abantu bari hamwe ntibivuze kuba buri gihe baba bahuje umutima. Guhuza umutima, hari ibintu byinshi dusengera ntibiveho. Kuva kera ubumwe bwarabuze. Wasanga iki kintu cyitwa kudahuza umutima aricyo kijya gituma ibintu bimwe na bimwe tubisengera bikamara iminsi, bikamara igihe, byaradusuzuguye, byaranze kwigirayo. Nashatse kubabwira ibintu bimwe tugomba kumenya cyangwa kwibutsa abandi wenda babizi, ikintu cyiza. Abandi benshi bavuga icyiza cy'ubumwe, abandi benshi bavuga ingaruka zo kutagira ubumwe, ariko hari ibintu numva dukwiriye kumenya kuri iyi ngingo yitwa, icyo dukwiriye kumenya kugira ngo tumenye ku kintu cyitwa ubumwe. Guhuza. Muri iyi minsi ishize twasomaga igitabo cy'ubuzima bufite intego cyanditswe na Pastor Rick Warren, ariko ku munsi wa 21 yavuze ku kintu cy'ubumwe cyane. Ndashaka rwose kubinginga mushaka umwanya mwongere musome ibyavuzwe kuri uriya munsi wa 21. Icyambere abantu bakwiriye gusobanukirwa ni ukumenya ko ubusanzwe nta muntu uremye nk'undi. Bityo abantu bareba mu buryo butandukanye, bumva mu buryo butandukanye, bishima mu buryo butandukanye, bababara mu buryo butandukanye, bagenda mu muvuduko utandukanye. Abantu baremye mu buryo butandukanye. Buri kamere y'umuntu ituma umuntu areba ukuntu gutandukanye, uburyo butandukanye n'ubwundi. Abantu bakwiriye kubanza kwakira icyo ngicyo. Noneho bamaze kwakira icyo ngicyo cy'uko abantu bundi batandukanye baremye mu buryo batandukanye, bagakora umwitozo wo guhuriza ku ngingo zimwe na zimwe igihe bakorera hamwe. Ko Imana nayo yari ibizi ko abantu batandukanye kandi irabikunda, kandi kuri yo si impanuka, ahubwo igisigaye ni uko byakira, ukamenya impamvu uriya atekereza kuriya, ukamenya impamvu uriya atabyumva kuriya. Abantu batabizi batakaza igihe bajya impaka, rimwe na rimwe bakavuga ikintu kimwe
ariko wenda uburyo bashaka kukigeraho bigatandukana, none ugasanga nk'ibyo ngibyo babitinzeho, kandi ibyo ngibyo Satani ntacyo bimutwara. Ahenshi usanga abantu batandukanyiriza ku nzira bazakoresha kugira ngo bagere kuri cya kintu kimwe. Umwe akavuga ati bigomba kugenda bitya, undi ati oya ntabwo ari uko nguko, bigomba kugenda bitya. Njye nyakunda kubwira abantu, ntahubwo se wamubwiye utireka tugerageze iyo nzira, noneho nibyanga tugerageze n'iyi yanjye. Kudahuza hari ubwo biterwa no kutagira ubumenyi bungana. Iyo mwize bimwe, muteye kimwe, mufite umuhamagaro umwe, mufite impano zimwe, ariko ugasanga wenda no mu ishuri rimwe bamwe bagira amanota 80, abandi bakagira 40 cyangwa munsi yayo. Ariko hari n'igihe kudahuza biterwa nuko mutize ibintu bimwe. Uko umwarimu areba bishobora kuba bitandukanye nuko uwize ubukungu areba ibintu. Bishobora kuba bitandukanye nuko uwize administration na politics areba ibintu. Kandi niko biba bitandukanye koko. Ariko si ngombwa ko mubibona ari kimwe, gusa mu myanzuro muragomba kugiraho muhuriza. Bamwe bapinga abandi bagaragaza ubwenge, ugasanga nicyo yashaka kwerekana gusa ko ari uzi. Kuba uri mukuri ntibivuga ko abandi batari mukuri. Buriya biterwa naho uhagaze. Nakuze akantu nabonye kuri WhatsApp mu myaka yashize, no kuri Google ushobora kugashaka, karavuga ngo because you are right, that does not mean I am wrong. Bafashe berekana abantu babiri barebana, noneho bakandika umubare 6 hasi. Ubwo ndavuga 6 mpagaze kuri uru ruhande rumwe. Noneho ariko uhagaze kuri urundi ruhande we arabona iriya 6 nge mbona ari 9. Noneho wakwibaza ngo ninde uri mukuri? Niba wowe uri mukuri, ibyo uzi ari cyo bikubwira ngo ibyo nzi nuko nguko, ntabwo bivuze ko undi yibeshye. Abenshi rero bavuga ngo ibyo bivuga si byo, ariko ntabwo buri gihe iyo uri mukuri biba bivuze ko undi yibeshye. Abahanga bakunda gukoresha imvugo ivuga ngo uko byumva kurusha uko bavuga ngo ibi niko bimeze ni hamwe. N'ubushakashatsi burahinduka uko ibihe bihe bindi. Mu ndimi z'amahanga bakoresha ijambo hypothesis cyangwa hypothèse mu Gifaransa. Nyuma y'ubushakashatsi wa muntu wari ufite uko abibona, uko abyumva, ashobora gusanga ahamanya n'ibyo yumvaga, cyangwa ashobora gusanga yaribeshye, cyangwa agashobora gusanga hari n'ibindi yavumbura. Mu minsi yashize kera umuti wa malaria yavurwaga na chloroquine. Nyuma haza ngira ngo kinini, nimba icurika muri hangana ntabwo ndi umuganga. Nyuma haza indi ngira, ubu ngubu malaria iravurwa n'uruhurirane rw'imiti yakoze umuti witwa Coartem. Ibaze ugiye impaka ngo uyu ni wo muti wonyine uvura malaria, kandi hari ubwo uwo muti uzaba utakivura, ahubwo malaria ivurwa n'ubundi bwoko bw'imiti. Abanyarwanda bavuze neza, baravuze ngo utazi ubwenge ashima ubwe. Reka mbasabe bene data, twemere ko hari n'abandi batekereza, duce bugufi twumve ibitekerezo byabo. Ikindi kintu gituma abantu badahuza ni imyaka nayo igituma abantu bananirwa guhuza, kuko ibyo umusore ufite imyaka 25 atekereza si byo umusaza w'imyaka 60 atekereza. Ariko uwamenya ko impamvu tudahuza ari iyo myaka, ubundi ukikomereza. Inyungu nazo zituma abantu badahuza. Intego, intumbero, icyerekezo. Niba ushaka kumenyekana, ntabwo uzahuza n'ushaka ko ikigo kimenyekana. Umuhamagaro wawe ushobora gutuma mu biganiro udahuza ku ngingo zimwe na zimwe n'abandi. Hari n'ibindi byinshi, kandi mu by'ukuri si ikibazo. Kugira imiterere n'imitekerereze itandukanye ni umugisha, si ikibazo rwose. Usanga abantu bavuga ngo ya niyo bahuza, ngo ibyo uvuga byo nibyo, ariko yatangije akajambo kavuga ngo oya. Nk'iyo oya ibije kuvuga iki? Hari abantu bavuga ngo oya si ibyo ngibyo, hanyuma
ugaza gusanga ibyo nabyo ubundi byari byo, ariko ikibazo ahubwo cyabaye nuko yashaka kugira ikindi kintu yongeraho. Rero njya nkunda kubwira abantu ni ujye uvuga uti si ibyo byonyine, ahubwo twakongeraho nibi cyangwa biriya, cyangwa ukavuga uti icyo nakongeraho kuri ibyo uvuze, ariko gutangira iteka kuvuga ngo oya si ibyo ngibyo, kandi rimwe na rimwe ugasanga nabyo ari byo rwose, tuba twiterereje impaka zitari ngombwa. Ibyo rero nigeze kubivugaho n'ubu mbisubiremo, kuri Satani we aba yungutse kuko azi ko ayo masengesho adacamo, kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo nimuhuza nibwo Imana izabasubiza, nimuhuza muri iyi si. Dukunda kwigisha cyane abageni tubabwira tuti mujye mwumvikana, kubera ko uyu muntu mugiye kubana ntabwo mutekereza kimwe, ntimuteye kimwe, ariko muzige guhuza, ndetse nimugira impaka mujye mureba ikintu musoreza aho muhurijeho, atari uko byose mwemeranya byose, ariko nubwo mwavuga muti iyi ngingo reka tuyisubikira aha, twemeranye ko iyi ngingo yo tutayumvikanyeho, nibura muba mwemeranyije ko mutemeranyije kuri iyi ngingo. Ibyo bita agree to disagree. Mwumvikane ko iyi ngingo mutayumvikanyeho, hanyuma ikindi gihe muzayishakira umwanya, muzayikorera ubushakashatsi, muyigarukeho, ariko mujye musoza hari ikintu mwumvikanyeho. By'umwihariko mu murimo w'Imana babazwa no kubona abantu bahindukirana bakarasana, aho kurasana n'umwanzi umwe duhuriyeho ari we Satani. Ubu turarwana n'icyorezo, ariko usanga hari impaka nyinshi zadutakarije igihe, aho guhuza tugahangana n'umwanzi. Amosi igice cya 3 umurongo wa 3, igitabo cy'umuhanuzi Amosi yaranditse ngo mbese abantu babiri bajyana batasezeranye? Ese abantu bagendana batabanje kumvikana? Pastor Antoine Rutayisire agira inyigisho nyinshi ku kintu cy'ubumwe. Akunda kuvuga kuri uriya Zaburi y'133 aho indirimbo y'amazamuka, aho tusoma ngo dorere erega ni byiza n'iby'igikundiro ko abavandimwe baturana bahuje, hanyuma agaca umurongo ngo aho niho Imana yategekereye umugisha. Ibisubizo dukeneye biraturuka ku mugisha, ku mwitozo wo guhuza, wo kugira ubumwe, kandi ubwo bumwe ni intwaro ikomeye. Mu rwandiko Pawulo rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto, reka ngane ku musozo mvuga kuri icyo kintu. Igice cya 10 umurongo wa 3 kugeza ku wa 5 handitse ngo nubwo tugenda dufite umubiri ntiturwana mu buryo bw'abantu, ngo kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, ngo ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome, ngo no kubikubita hasi, ngo dukubita hasi impaka n'ikindi kintu cyose cyishyiriye hejuru kurwanya kumenya Imana, ngo dufata mpiri ibitekerezwa mu mitima byose, ngo tubigomororere Kristo. Intwaro yacu, iyi ntwaro y'ubumwe, iyi ntwaro yo guhuza umutima, ni intwaro igira ubushobozi bwo gukubita hasi impaka, gusenya ibihome, ngo hanyuma ngo dukubita hasi impaka n'ibindi bintu byose byishyira hejuru kurwanya kumenya Imana. Bene data, buriya dukwiriye kumenya ibintu byinshi, tukamenya imitego ya Satani, kuko we kuri we abashaka kurwanya ko twamenya, agadukerereza rero mu bintu byose. Bibera mu mutwe, bibera mu ntekerezo, bibera mu marangamutima. Niyo mpamvu ikintu cyitwa ubumwe ari ikintu gikomeye cyane. Ubwo rero batubwira ko intwaro zacu zifite ubushobozi bwo gukubita hasi ibihome, reka iyi ntwaro yitwa guhuza tuyishake, tuyige, tuyitoze. In fact nk'uko intwaro zose bazitoza, niyo ntwaro yitwa guhuza nayo ni intwaro, ariko nta muntu ushobora kumenya kurashisha imbunda atarabyize, atarabyitoje. Guhuza ni intwaro ikubita hasi ibihome n'ibindi bintu byose Satani ashyirira hejuru kurwanya ko twamenya Imana. Guhuza gutuma isengesho risubizwa. Reka rero turebe
mbere y'uko twinikiza mu isengesho, reka turebe ibyo dukwiye kujya tubanza gukora. Reka tujye tubanza twumvikane ku byo dushaka kugeraho, intego, icyo dushaka gusengera. Nabahaye urugero rwa badamu basengaga basengera mwene wabo kubera ikibazo yari afite, ariko bavuze ibintu bitandukanye. Reka rero tubanze twumve icyo dushaka, hanyuma nyuma yaho dusenge twumvikanye. Reka icya kabiri, dusenge tubanza kumvikana no gusenga no kubaza Imana no kugira inama ngo tumenye inkomoko y'ikibazo. Hari igihe ikibazo gishobora kuba gikomoka kuri karande ikurikiranye umuntu, hari ubwo biba ari umuvumo umuntu yikururiye ubwe, hari ubwo biba ari ikibazo cy'ingaruka z'icyaha umuntu atihannye, hari ubwo ari isomo Imana ishaka kwihera umuntu cyangwa abantu. Muribuka wa muntu wavukanye ubumuga bwo kutarora, ababigishwa babajije Yesu bati uyu niwe wakoze ibyaha cyangwa n'ababyeyi be? Aravuga ati oya, ntabwo ari ababyeyi be cyangwa uyu, ngo ahubwo byabereyeho ngo kugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe mu mwana wayo. Hari igihe haba hari impamvu zitandukanye. Iyo tugiye mu masengesho, ubu turi mu bumwe bw'amasengesho, tubanze dusenge, dusabe Imana, dusengere isengesho, tubaze Imana ngo mbese Mana ibi ni ibihe, ni iyihe mpamvu ibiteye, kugira ngo nitujya kuharasa mu buryo bw'amasengesho turasa ahantu hariho. Ikindi ni ukumvikana ku ntambwe, icyo ni icya gatatu. Icya mbere ni kumvikana ku cyo dushaka kugeraho. Icya kabiri ni ugusenga ngo tumenye inkomoko y'icyo turwana nacyo. Icya gatatu ni ukumenya intambwe twakurikiza. Ese turabanza tubyite dute? Turabanziriza kuki? Dawidi yigeze gusenga yatewe, yanyazwe, abagore babatwaye, ibintu byagiye, ngo arabanza ajya gusenga, abaza Imana ngo mbese aba bantu nimbakurikira nzabaganza, nzabatsinda, uri kumwe nanjye? Mbere yo kwinikiza amasengesho hari ibintu twari dukwiriye kubanza kureba. Ahangaha rero wibaza ikibazo kivuga ngo ese ijambo ry'Imana rivuga iki kuri iki kintu turimo gukoraho, kuri iki kintu turimo gusengera? Reka rero ngesoreza aha. Ndabizi muri ibi bihe tuzabona benshi batwigisha, ariko jewe numvise Imana impata kuvuga kuri iki kintu cy'ubumwe, icyo kintu cyo guhuza umutima nk'intwaro ishobora gukubita hasi ibihome n'ibindi bintu byose byishyira hejuru kurwanya kumenya Imana. Kuri cya gice dusoma cyangwa cyashyizwe no kuri gahunda n'insanganyamatsiko ngo abantu banjye bitiriwe izina ryanjye, genda guhura n'ahandi bavuga ngo ababiri muri mwe, twasomye muri Matayo 18:19, ngo nibicisha bugufi. Kwicisha bugufi ni iki? Uyu mwanya singiye kubisobanura, ariko reka nusenga mbere yo kujya mu bindi banza wibaza uti Mana urashaka kuvuga iki ku kintu cyitwa kwicisha bugufi? Ngo nitureke ingeso zacu mbi. Merutse kubwira abapastori duhura ku rubuga rw'abapastori bo muri East Africa, noneho ndababaza nise buriya twebwe hari ingeso mbi dufite nk'abapastori? Reka twibaze ngo Mana ko wavuze ngo nitwicisha bugufi ngo tukareka ingeso zacu mbi. Gushaka mu maso y'Imana bivuze iki? Niduhuza umutima kuri izo ngingo, none igihe cyo kurasa kurindimura ibikuta nka bya bindi by'Yeriko bizarindimuka twakoresheje uburyo butandukanye n'ubwo abandi bakoresha. Murabyibuka ko inkuta z'Yeriko zakubiswe hasi no kumvira amabwiriza Imana yari yatanze, kubanza kuzenguruka bucece, noneho kuza kuvugiriza hamwe induru, inkike z'Yeriko zirarindimuka. Nanjye uyu munsi numvise Imana yantumye kubabwira ngo mureke dukora umwitozo wo guhuza umutima
nibwo ibyo dusengera bizashoboka. Reka dusenge. Uwiteka mwami Imana, mu izina rya Yesu turi imbere yawe tugushima kuri uri Imana, turagushima ko dukunda, turagushimira yuko utajya udutererana, turagushimira yuko utuganiriza, by'umwihariko turagushimira yuko habonetse ubu buryo dushobora kuvugana n'abantu tutegeranye ariko tukababwira ibyo ushaka. Hari Bibiliya mu ngo zacu, hari Bibiliya mu ikoranabuhanga, turakwinginze ngo ukomeze uvugane natwe, utubwire ukuri kwawe, utubwire icyo duhurizaho, maze ubwoko bwawe, maze itorero ryawe riteraniye hirya no hino, aho umuntu ari mu buryo arimo, yaba yicaye muri salo, yaba ari mu cyumba, yaba apfukamye, yaba aho ariho hose. Mwami, turakwinginze ngo dushoboze duhuze umutima ku byo dusengera hano mu isi, kuko isezerano ryawe ritubwira ko tuzabisubizwa. Izina ryawe rihabwe icyubahiro, tubisabye twizeye mu izina rya Yesu. Amen.